yerekane imodoka yaguye nyaruguru yanyu ya polisi si yari nsha imodoka yaguye hano ku mugasi ya 5 ndagira ngo agiye gufata makuru si yari nsha incasha iyi modoka yamanutse hano hano imanuka hano kunuza ikagwa mu kiraro hano kwa kabuga si yari nsha iyisha hano abantu hano si yari nsha imodoka y'igisirikare yaguye hari ya hepo hari anuza ku kinyoni si yari nsha none rero twebwe muturenganure kontrole zirahari autorisation zirahari assurance zirahari sinzi impamvu batubuza kugenda badusaba gusubira muri kontrole kandi tuzifite n'abashoferi batwara imodoka zitwara imizigo bakorera mu gasantere ka Nyabugogo kugeza kuri ubu barimo kurira yo kwarika ndetse bakanatabazanya kuba wa perezida wa Repubulika ngabe yabasha kubarenganura ku cyo bita karengane barimo gukorerwa na polisi ishami rishinzwe umutekano mu muhanda ngabo barimo kubafata bakabategeka gusubira guca muri controle technique cyangwa se ikigo gisuzuma ubuziranenge bw'ibinyabiziga ngo mu gihe ubwo bafite butari bwarangira bakabona ko ibingibi ngari ugushaka kubafata ku munwa cyangwa se kubagaraguza gati nkuko bigaruka uturenganure mbego uhamagara umuyobozi wacu mukuru nyakuba perezida wa Repubulika aturenganure rwose niwe ngira ngo hari ni wacyo mu kibazo cy'abaturage turagifite kiremereye kontrole zirahari autorisation zirahari assurance zirahari sinzi impamvu batubuza kugenda badusaba gusubira muri kontrole kandi tuzifite afandaraza parikano akamodoka ke arangije agenda atoranya imodoka ngo zishaje njye ubwanje ndamwibarije ndavuga ni imodoka yaguye nyaruguru yanyu ya polisi si yari nsha imodoka yaguye hano ku mugasi ya 5 ndagira ngo agiye gufata makuru si yari nsya incasha iyi modoka yamanutse hano hano imanuka hano kunuza ikagwa mu kiraro hano kwa kabuga si yari nsha iyisha hano abantu hano si yari nsha imodoka y'igisirikare yaguye hari ya hepo hari anuza ku kinyoni si yari nsha none rero twebwe muturenganure kuko bari gushakira ikibazo kitari kibazo ntago ari imodoka zishaje imodoka zirakoreshwa nkanje ntwaye imodoka imyaka 20 nta gikeri na nagonga umbwirute ko ngiye nakora impanuka nzi ubwenge inuzi ikibazo cy'imodoka bagishakire ku bashoferi nkuko ejo bundi mu kiganiro bavuze ngo abashoferi bagiye kubatera ininga nta muntu umuntu arajya kunuza ku kiwanja hari akavayo yarangiza bakamuha hoho ejo bundi kamuhirika barangira ngo ni imodoka ishaje ntago ari ubusazire ahubwo ikibazo barebere ku bashoferi nanga sinimba babona abapolisi baba bafite ikibazo kunuza ku modoka z'abaturage nibafate abaturage bazi imodoka babajyaneyo bagende bababadirisha bazaremba bazarya ruswa barebe ko imodoka atari nzima rwose muturenganure iki kibazo kigera no kuri perezida hari manza ariwe wakirengana utabara abaturage nawe twebwe turarenganya reba nk'ubu baraduhagaritse ubungubu siransi irakenewe kontrole irakenewe autorisation irakenewe none si imisoro irakenewe ejo bundi ninakora uyu munsi ejo bundi banjyana iremera bangarura banjyana bankubita ubwo amafaranga nzayakura he barimo baratugaraguza agati nta kuntu umuntu yaba afite kontrole ibura byibura amezi 2-3 ngo nasubireyo n'umuntu ava kwa muganga bakonye yasubirayo bagasanga ararwaye nibavuge niba bazajya baduha kontrole y'amezi 2 cyangwa y'amezi 3 none ibyo bintu tubimenye umuntu ajya asigaza ukwezi kumwe cya gipapuro avuga ngo cyarangiye n'amezi 2 cyangwa n'atatu turibaza ngo nimba imodoka yarasohotse 1992 iyo moteri siyikirimo iyo sashe siyikirimo ni PS tugura ama-PS tugafunga mu modoka tukajya muri kontrole bakaduha kontrole none badusanze hano batangiye kuzifata barimo baratwaka karite jone bakareba wa mwaka bakaba aricyo bagendera izi modoka zitwara umuzigo iyo tujya mu mihanda y'ibinogo irangirira baragurika ariko ahandi hose ni nzima nimba iyi modoka isa gutya ari umweru imaze icyumweru ibonye kontrole ikaza ikabaragurika uzasubira muri kontrole iyo kontrole uzayibona kontrole ni ukuyitegura tukajya mu igaraje tugakoresha tugasubiramo barimo baragira ngo bakore imodoka zifite urugero izi modoka papi watubwira hantu hirigisi heruka kugwa waba uzi yishe abantu watubwira dina hantu heruka kugwa yishe abantu izi hoho zirimo zica abantu ariko mu gihe nyifite imodoka hano ngomba kuza mu kazi kuko ibyangombwa mbifite nkaza guhigira umuryango mu gihe ntafite rero ubwo buryo mutubwire batubwire ngo imodoka umwaka uyu n'uyu ntiwemere kujya mu muhanda tuzishyire muri sukarabu
Kuri iki kibazo cyuje gahinda n'amarira menshi byagaragajwe n'abo batwara izi modoka, twifuje kumenya ukuri kwimbitse kuri byo. Ku murongo wa telefone tuvugana n'umuvugizi wa polisi ishami rishinzwe umutekano mu muhanda SSP Irere Irene, avuga ko kuba ikinyabiziga cyafatwa kigasubizwa mu bugenzuzi bw'ibinyabiziga atari igitangaza, ngo kuko bamaze kumenya ko hari abajya guca muri controle technique babanje gutira ibyuma bisimbuzwa ibishaje, bavayo bakisubirizamo ibyari bishaje nka bimwe mu biteza impanuka mu muhanda. Nuko ari amakuru dufite yuko hari abantu bajya kujya muri controle bagatira ama pièce, bayatira bagenzi babo, bayatira muri ziriya ari amaduka acuruza pièce de rechange, bava muri controle technique pièce bakazisubiza benezo, bagasubizamo ibishaje. Iyo rero tubasanze ahantu nkaho tugakeka imodoka nk'iyo ngiyo tukayiherekeza, tuba tugira ngo tuverifye toka mu gihe cyo kujya muri controle technique mu by'ukuri itatiriye amapiyese nk'ayo ngayo, kuko twebwe hari amakuru tuba dufite. Izo ngeso zo gutira piyese ngo ni uko bagiye kujya muri controle technique baba mu by'ukuri barimo bashishisha inzego zibishinzwe. Twebwe rero igihe icyo ari cyo cyose imodoka igaragara ko ishobora kuba ishaje ishobora guteza ibibazo igihe icyo ari cyo cyose, yego, ushobora kuyijyanayo niyo yaba ifite controle technique, niyo yaba yaraciyemo kugira ngo bongere barebe niba muri iyo status irimo mu by'ukuri nta kibazo yateza. Umuvugizi wa polisi yaboneyeho gusaba abatwara ibinyabiziga ko batakagombye kwinubira iki gikorwa, ngo kuko mu gihe biketswe ko imodoka yaba itujuje ubuziranenge yakagombye gusuzumwa bihagije, akazaba ari umuti uvuguswe mu kurwanya no gukumira impanuka zibera mu muhanda, ndetse rimwe na rimwe zikaba zahitana ubuzima bw'abatari bake. BTN TV mu mujyi wa Kigali, Ndindahiro Valensi Papi. Nabaturiye n'abanyura hafi y'iki cyuzi giherereye mu murenge wa Kinyinya mu kagari ka Gacuriro barimo gutabaza ngo bitewe n'ikibazo cy'umutekano mu cyukomeje kuhagaragara, ngo dore ko mu masaha y'umugoroba nta ushobora kuhaca bitewe n'ibisambo bihamburira abaturage, ndetse rimwe na rimwe ngo bikanahicira abaturage. Aha hantu nta mutekano muri karitsiye haba cyane. Karitsiye ya Gakinjiro hari abanywi benshi, hari abagizi ba nabi benshi. Naha amahirwe ni uko Rugamba yubatse hano, ubundi kera hari ahantu hateye ubwoba utapfa kunyurura umuntu. Mbese muri rusange n'abahagwa bose, kuko umwe yari umukobwa wacu wahaguye witwaga Ngabire, bamushyira mu mazi bamuheneshamo nka kuba ashyizemo mu rundi n'akamenyero. Hari n'undi muhungu wacu nanone wo kwa mubyara wanjye, nawe bamwiciye hariya ahitwa kwa Gasongo, bamufatisha umuriro. Ubwo ni ukuvuga ko ari ubugome buhari bukaze cyane burambuye, bikunda kubaho kuko nk'abantu iyo banyuze bwije barabambura. Aba baturage bakomeza basaba ko hakagombye kugira igikorwa, ngo kuko abanyerondo bigiraho itara riri gusa nawo ahagaragara nk'umwijima, cyangwa se hafi y'iki cyuzi nta munyerondo cyangwa se urundi rwego rw'umutekano ngo wahabona, ariyo mpamvu hafatwa nk'indiri y'ibisambo. Ahubwo bakwiye kuhakariza inzego z'umutekano zikarishye, kuko irondo rikora ku itara. Itara rero nta muntu w'urugamba ukorera ku itara, ahubwo ahantu harakaze cyane n'akamenyero kawo. Icyo twifuza ni uko wenda bazana umutekano uhagije nk'abanyerondo bakazajya baba bahari, kuko nka saa mbiri saa tatu kuri iki kibazo. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Kinyinya Havuguziga Sharire yatangaje ko ngo ikibazo cy'umutekano muke kitari gisanzwe kigaragara muri aka gace. Nta mutekano udasanzwe muke wahabaga aho hantu, kuko nta bundi bugome bwari bwahakabera, nta kindi kibazo cyari gihari kidasanzwe. Ikibazo cy'umutekano muke mu bice bitandukanye by'umujyi wa Kigali gikomeje kwiyongera, aho abaturage bavuga ko ngahanini birimo guterwa n'inzara irimo kuvuza ubuhuha, bagasaba ko hari icyakorwa mu rwego rwo kugira ngo bakumire aba bagizi ba nabi badahwema kwambura rubanda, kubakomeretsa ndetse no kubica. Ngaho mu bice bimwe na bimwe usanga ibisambo bigeze no ku rwego rwo gutobora amazu bigacucura abaturage. BTN TV mu murenge wa Kinyinya mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali,
Ndindahiro Valensi papi. N'umuturage yitwa Rosaria hagena imana utuye mu mudugudu wa Muguruka akagari ka Rurenge umurenge wa Muramaho mu karere ka Ngoma uvuga ko akeneye kurenganurwa nyuma y'uko arenganijwe n'ubuyobozi bw'inzego z'ibanze zirimo n'umurenge ndetse n'akarere mu kibazo yagize cyo kwamburwa ubutaka bugahabwa umuturage uwo baturanye kandi hagena imana nawe yari yarabuhawe mwisaranganywa nyuma y'uko avuye mu gihugu cya Tanzania uyu muturage wabuhawe nawe akaza kubugurisha aho Rosaria hera asaba kurenganurwa agasubizwa ubutaka bwe ngo kuko ari bwo yifashishaga akabasha kubona ikimutunga ubakaba bayeho nabi dore ko amakuru y'icyiciro cy'ubudehe agaragaza ko ari mu cyiciro cya mbere ibibazo nahana saramanyije isambu 97 isambu barayinyambura n'urutoki barayinyambura nkomeza kubaza sinicaye kugeza muri aka kanya nta inzego ntagezemo abayobozi aho baje hose nkajyayo ubundi bakatubuza no kuvuga aho perezida aje bagakingirana abaturage mu nzu perezida amara kugenda bakabakingurira nawe abahungu urimo bagakingirana abaturage bakavuga ngo nibaze bajye kwandikisha ibibazo mukagenda bakabashyira mu nzu bangiza bagasohoka bakabashyira mu rufunguzo bagakinga bagashyira mu rufunguzo bangiza bakigendera perezida amara kugenda bakabakingurira ibintu bikomeza kugendekera gutyo kuri perezidansi narahagiye nyakubahwa perezida yohereje ibaruwa mu karere barangije barambwira ngo bazayifotoza bamperoje nari basigarane fotokopi ibyanjye ntabyo nabonye abadepite baje abayobozi barivanga b'akagari ab'umurenge uwari wese uje ntanga ikibazo ajya kuhagera yamenye ajya kuhagera ku murenge ari bwo bwa mbere atangiye kuyobora yamaze kumenya ibyanjye barabimusigira bagenda bantangira ripoti ye nifuza kurenganurwa n'ubundi perezida arandenganuye banga kubishyira banga kubiha agaciro perezida arandenganuye baraje mu karere ka Ngoma ntabwo ari ibanga n'ubu wajya mu karere wajya kuri perezidansi yayibona yabona fotokopi ku murongo wa telefone umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Murama Mugirwa Nake Charles agaruka kuri iki kibazo akaba yabwiye umunyamakuru wa BTN TV ko iki kibazo akizi ariko ahakana ko uyu muturage Rosaria atarenganijwe ngo kuko yaburanye agatsindwa icyo uyu muyobozi yakomeje yita kutakira icyemezo cyafashwe kuri iki kibazo yango nkuko abivuga icyo kibazo arakigaragaje ngombwa ko akijyana no mu nkiko araburana aburanye aratsindwa ikibazo afite gikomeye ni ukwakira ko yatsinzwe nk'abayobozi gushingiye ku kutumva yuko icyo ashaka igihe kitabaye ko aba yarenganye mu karere ka Ngoma hakaba hakomeje kugaragara bimwe mu bibazo bifitanye isano n'imitangire ya serivisi aho abaturage bavuga ko no mu gihe bashatse kuzamura ikibazo ku rwego rwisumbuye abayobozi b'inzego z'ibanze bababuza ubundi bakatubuza no kuvuga aho perezida aje bagakingirana abaturage mu nzu perezida amara kugenda bakabakingurira buri janse mubasha nkwaya BTN TV mu murenge wa Murama ho mu karere ka Ngoma.